Umukobwa yamutwitiye, yanamubyariye. Njyewe nta kintu na kimwe mufitiye nyine, dusa ngo turakundana. Kandi niyo umukobwa amubwiye ati bapanga ibintu bya mariage, umutipe nyine ntabwo aba ari kubyumva. Aramubwira ati "Baby, tuza." Nyine yajya kuvuga agahita amuhereza amafaranga akamucecekesha, yajya kuvuga akamukubisa akagifuti nyine agaceceka. Gusa kuvuga ati bimaze kumurambira, biri kumutesha umutwe. Arangije, ariko uwo mukobwa ntabwo yari bwamenye ko uwo mushuti we ari kubwira ari we umusenyeye, ari we umutwaye umugabo. Ntabwo yari azi ko aryamana na chéri we. Ubwo ngubwo umukobwa, uwo mushuti we, uwo mukobwa nyine areba muri phone y'uwo mushuti we, asanga afitanye chat. Mva man, afitanye message none na chéri we. Asanga amubwira ati "Hey baby, umeze ute?" Ama message nyine ajya amuhereza amafaranga, aho yamubwiye ngo aratwite, naho bagiye kwipimisha nyine, kuko bagiye kwipimisha basanga baratwite. Umukobwa akimenya avuga ati "Oh my God," ati "Ibi nibyo, ibi ndi kubona nibyo cyane, ntabwo ari byo." Nyine ararakara, ahita ajya gusura chéri we nyine aho yari, aramubwira ati "Baby, ibintu nabonye nibyo cyangwa ntabwo ari byo?" Nyine aramubwira ati "Koko ugatinya ukanca imbere, ukanca inyuma, ukajya kuryamana n'undi mukobwa, noneho kamembe nyine ukajya kunca inyuma ku mukobwa w'umushuti wanjye koko?" Arangije nyine ararakara, arataha. Nyine ntabwo yabigiye, nyine ni umukobwa utuje, ni umukobwa utavuga amagambo menshi. Ari kwibaza ati areke chéri wiwe yaryamanye n'undi mukobwa akamutera inda, baba nyine bakomeze bakundane, cyangwa akundane n'uwo muhungu uri kumusaba urukundo, yifuza ko banajya mu murenge bagakora ubukwe bakabana. Nizere ko mumeze neza, abakunzi banjye. Amazina yanjye ni Muhoza nk'uko bisanzwe. Ndashimira abantu badukurikira umunsi ku wundi, abantu bakoze sub, share na comment, nyine abantu bakomeza kutwereka urukundo. Mukomeze kugubwa neza kandi Imana ibarinde. Rero ndashimira abadiaspora badukurikirana umunsi ku wundi, abantu bose batwereka urukundo, Imana igomeze kubarinda. So rero mfite ikibazo cy'umukobwa nyine w'umushuti wanjye, yaje kugisha inama. Mumfashe tumugire inama. Uwo mukobwa yakundanye n'umusore hafi imyaka 2, amuha umujama nyine akamusohokana, akamugurira phone ya miliyoni 2, amuha amagifuti ahenze ya danger. Umunsi umwe rero, ubwo ngubwo umukobwa yari afite umushuti we, n'umushuti we aramubwira ati, amuhuza na boyfriend wiwe, aramubwira ati "Uri kubona nka kuriya umukobwa aba ari inshuti yawe, nyine mfite umukobwa w'umushuti wanjye, nkamuhuza na boyfriend wanjye nyine ngo babe inshuti." Noneho umukobwa akazaza agira ishyari uwo mushuti we nyine, akavuga ati boyfriend wamuha impano ihenze, amuha amafaranga, aramuguriye phone ihenze nyine, ngo wayi njye nta kintu mfite. Umukobwa atangira kujya agira ishyari nyine umushuti wiwe, batangira kuba abanzi. Noneho yafashe uwo mushuti we ajya kumuhuza na boyfriend wiwe. Uwo mukobwa abasize nzi agiye kuri phone, bahise bahana nimero nyine. Uwo mukobwa yahise ahana nimero na boyfriend w'uwo mukobwa, batangira kujya bavugana, akamusohokana, atangira kujya bavugana. Noneho umukobwa nyine akajya amuteranya nyine, agateranya girlfriend w'uwo muhungu, akamuteranya nyine. Noneho umukobwa yashakaga nyine gutwara chéri w'abandi. Noneho dore ikintu cyaje kuba, uri kumva, umuhungu yatangiye kujya aryamana n'uwo mushuti we, bigeraho uwo mushuti we nyine boyfriend we amutera inda. Amaze kumutera inda nyine, umukobwa akajya amubaza ati "Aha ko mbona nyine utameze neza, ndabona uba uri guciragura, utaka mu nda, wowe ufite ikihe kibazo?" Nyine umukobwa akamubwira ati "Nta kibazo mfite." Nyine akanga kumubwira, akamushihura. Bigeraho umukobwa aramubwira nyine, aza kumenya ko atwite. Burya baravuga ngo ntawuhisha umwotsi atwitse inzu. Arangije aramubwira, umukobwa amenya ko atwite, amubwira ati "Se muko?" Ariko uwo mukobwa yandikiye boyfriend w'umukobwa nyine, boyfriend nyine uwo mukobwa bateye inda, yandikiye boyfriend w'uwo mukobwa, aramubwira ati "Ndatwite, urabona wanteye inda." Nyina amubwira ati "Koko?" Mvuga ati "Na okay, nta kibazo, se ugira ikibazo nzagufasha, ariko bizaba ibanga, chéri wanjye sazabimenya." Ubwo ngubwo umukobwa atangiye nyine, ariko nyine akazajya abona hagati we na boyfriend byarahindutse, akamuha nyine. Hari umunsi mbere yamuvugishaga buri munsi ya mu gitondo, morning, saa sita, "I love you," nimugoroba witeho, akamubwira nyine ngo "Thank you, I miss you." Nyine akamuha buri kimwe cyose, akamwereka imitoma. Arangije abona byaragabanutse, yajya ahamagara chéri we samufate, yamwandikira akamusubiza atinze kandi ari online. Umukobwa atangira kubigiraho ikibazo. Arangije ajya kubibwira wa mushuti, aramubwira ati: "Shange na boyfriend wanjye rero ntabwo bimeze neza, ndamuhamagara ntabwo ari kumfata, namwandikira akansubiza atinze kandi ndi kumubona online." Aramubwira ati: "Oh mana, ni ukuri nanjye biri kuncanga, ntabwo mbizi, ntabwo nzi ngo byagenze ute, baby wanjye yarahindutse." Nyine umukobwa ubona ko yacanganyikiwe, yataye umutwe nyine, uri kumva yakundaga chéri wiwe amuha care, asanga nyine aba ari guteretana n'abandi nyine. Arangije, ariko uwo mukobwa ntabwo yari bwamenye ko uwo mushuti we ari kubwira ari we umusenye, yari we umutwaye umugabo. Ntabwo yari azi ko aryamana na chéri we. Ubwo ngubwo umukobwa, uwo mushuti we, uwo mukobwa nyine areba muri phone y'uwo mushuti we, asanga afitanye chat, mva man, afitanye message none na chéri we. Asanga amubwira ati: "Hey baby, umeze ute?" Ama message nyine agiye amwohereza amafaranga, aho yamubwiye ngo aratwite, naho bagiye kwipimisha nyine, kuko bagiye kwipimisha basanga baratwite. Umukobwa akimenya avuga ati: "Oh my God," ati: "Ibi nibyo, ibi ndi kubona nibyo cyane, ntabwo ari byo." Nyine ararakara, ahita ajya gusura chéri we nyine aho yari, aramubwira ati: "Baby, ibintu nabonye nibyo cyangwa ntabwo ari byo?" Nyine aramubwira ati: "Koko ugatinya ukanca imbere, ukanca inyuma, ukajya kuryamana n'abandi n'undi mukobwa, noneho kamembe nyine ukajya kunca inyuma ku mukobwa w'umucuti wanjye koko?" Arangije nyine ararakara, arataha. Nyine ntabwo yabigiye, nyine ni umukobwa utuje, ni umukobwa utavuga amagambo menshi. Arataha, araryama. Ataha nyine araryama yarakaye, aragenda mu cyumba ararira, afata ibintu arabiswandagiza, afata ibintu aramenagura kubera umujinya nyine. Amaze kuryama, hashira inono nyine, mu gitondo chéri we aza kumureba mu rugo, arakomanga. Akomanze aramukingura, abonye ko ari we arongera amufungirana. Arangije aramubwira ati: "Uranshakaho iki? Wanditse njyenyine ko nashaka kukubona?" Ubwo ngubwo arangije aramubwira ati: "Nanjye kugusaba imbabazi, mbabarira, ntabwo nzongera." Noneho uwo mukobwa uri kumva nyine ntabwo si byatinze yaje kubyara, nyine yaratwise aranabyara. Ariko nyine uwo muhungu uri kumva yakundaga chéri we, nubwo agiye kumuca inyuma ku mushuti we bikagira bagahura n'ibyago akamutera inda, ariko nyine yaramukundaga. None umukobwa ikibazo afite, ari kuvuga, ari kwibaza ati: "Se mubabarire, ari kunsaba imbabazi n'ibintu byose yankoreye, akanca inyuma, akanatera inda ku mushuti wanjye?" Nyine umukobwa ari kumva byamucanze, yataye umutwe. Nyine yari ari kugisha inama twamugira ko niba yamubabarira cyangwa se akamureka. Nanone akibaza ati: "Se ko mva umukobwa yamutwikiye, yanamubyariye, njyewe nta kintu na kimwe mufitiye nyine, dusa ngo turakundana?" Kandi iyi niyo umukobwa amubwira ati bapange ibintu bya mariage, umutipe nyine ntabwo aba ari kubyumva. Aramubwira ati: "Baby, tuza." Nyine yajya kuvuga agahita amuhereza amafaranga akamucecekesha, yajya kuvuga akamukubisa akagifuti nyine agaceceka. Gusa kuvuga ati bimaze kumurambira, biri kumutesha umutwe. Nyine hari n'undi mutipe wo ku ruhande ari kumuporopoza, nyine yamusaba ko babana. Ari kwibaza ati: "Se areke chéri wiwe yaryamye n'undi mukobwa akamutera inda, baba nyine bakomeze bakundane, cyangwa akundane n'uwo muhungu uri kumusaba urukundo, yifuza ko banajya mu murenge bagakora ubukwe bakabana?" Guys, nyine ikibazo nari mfite cy'uyu munsi ni icyo ngicyo. Mumfashe tugire umushuti wacu inama, tumugire inama nyine y'ikintu yakora rero, kandi mugubwe neza, Imana igomeze kubandindira. Ubwo turahurira muri comment, ubwo ndaza no gushyiraho na nimero ziwe cyangwa nzazishireho, mukomeze muduhe ibitekerezo. Ciao ciao, turabakunda cyane, bye bye.